Shalom shalom. Uyu munsi nifuje kubasangiza ikintu cyongeye kumbera gishya mu minsi ishize. Ni ikintu cyitwa imbaraga z'ijambo ryiza cyangwa imbaraga z'ijambo ribi. Umwana wacu imfura w'imyaka 7 mu minsi yashize yaramaze igihe mbona ata confidence, kuko n'ubona umwana ukabona ntashwabutse, akiriza buri kanya, ukabona nta mpamvu. Ntangira kwibaza ikibazo afite. Naho nza kukimenya habaye akantu kameze gutya. Dukunda kujya tuganira nawe ibintu bitandukanye, noneho hari n'igihe twaganiraga ku by'ijuru. Sinzi, hari akabazo yambajije nakamubwira nako ngako bizashoboka nitujya mu ijuru. Nanze kujya muri details ndende. Arangije arambwira ngo musanga mwebwe muzagenda. Ubusanzwe nsanzwe mubwira ngo ukabona ari excited kuzajya mu ijuru nawe, ndamubaza rero ntuzagenda, ahita aragira ngo sinzi ngo mwe muzagenda. Ndangije ndanamwicaza ambwira ni bite kuri iki wumva utazagenda, ngo kubera ko ndi umunyamafuti cyane. Kubera ko uri umunyamafuti, ninde ukubwira ko uri umunyamafuti? Atarambwira ngo umukozi twari dufite witaga ku bana, ngo ahora amubwira ko buri gihe ahora amubwira ko ari umunyamafuti, akanamukubita amubwira ko ari umunyamafuti nta cyiza agira. Noneho umwana bimubana byinshi, agahora yumva ari umunyamafuti, atangira gutakaza confidence, agahora yiriza kenshi. Simenye impamvu. Ndangije amaze kumbwira gutyo mpita nkomprena, mpita mbona ko fete nta kindi azi ko Imana itamwakira, azi ko Imana tumaze kuganira, Imana yumva Imana ukuntu ari nkuru, Imana ukuntu ari nyarukundo, akumva ko Imana itamwakira ku buryo idashobora no kumujyana mu ijuru. None ntangira kumuganiriza ukuntu umugeni ajya mu ijuru kubwo kwizera n'ibindi byinshi, mubwira ukuntu twese dukosa, iyo umuntu akosheje ashobora gusaba imbabazi gusa. Nyuma yaho agarura confidence, ubona yongeye kuba yitwa Diva, yongeye kuba Diva, yongeye kuba mpita mbona ko ijambo kubwira umuntu ijambo ribi n'umwana, y'ababyeyi cyangwa abandi bantu dukunda kubwira abana amagambo mabi, ashobora kumuremamo ikintu kibi, ntiyiyakire, ntiyikunde, akumva kabisa ntakwiriye. So nongeye kumva imbaraga z'ijambo ryiza, kandi nyuma yaje gukira, yaje ubona yongeye kuba, yongeye kugira umunezero, yongeye kuba we na confidence ziragaruka. Ku buryo ejo bundi yakoze, yaje hari akantu kanejeje, avuye ku ishuri yaje ambwira ngo eme ngo papa ngo ndashaka kukubwira ngo akahistoire kambayeho. Ntoke ngo twari turi ku ishuri, ngo turangije ngo abana bariho barakina, ngo batera umupira utuhera mu giti. Ndangije bagereza kukuraho ibiranga, nanjye mitanzana tubuye ndatera, komeza ntera biranga. Ndangije ngo mpite nibuka ko Imana ibaho, ngo mpita mbwira Imana ngo Mana zana lumière, kubera ko hatabonaga umupira ntiwagaragaraga neza, zana lumière ukubite ijye kuri uriya mupira, nindangiza nintera akabuye gafate kuri uriya mupira, nurangiza umanuke. Ngo nkimara kuvuga gutya, akimara gusenga gutyo, ngo izuba rihita rirarasa, lumière itiraza, ahita atera akabuye gahita gafata kuri uwo mupira, umupira uhita uramanuka. Ambwira ngo uzi ko n'abana banteruye, kumva ari excited nyine kuko Imana yamwumvise. So nibaza ko ijambo rikuru ni ukuvuga ngo ni byiza, ijambo ryiza rishobora kubohora umwana, kandi ijambo ribi rishobora kuboha umwana ntumenye impamvu. Uhora ubwira umwana ko ari umunyamafuti, ko akora ibibi gusa, bishobora kumuboha akananirwa n'ibindi yagashoboye. God bless you.